Iki gihe turimo twugarijwe n'indwara nyinshi cyane zitandukanye, kandi abantu benshi byarananiranye kuzikira. Niyo mpamvu ivuriro Senkal Company Limited rivura rikoresheje ibimera ryabazaniye imiti myinshi itandukanye ku ndwara zananiwe na benshi. Muri Sekal Company Limited tuvura indwara z'ubuhumekero, indwara zifata mu myanya ndangagitsina, indwara zo mu nda, umutima, impyiko. Muri Sekal Company Limited kandi dukemura ibibazo byo kubura ubushake mu cyumba cy'ibanga, kubura amavangingo ku bagore, kurangiza vuba ku bagabo ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye, maze umunezero ukagaruka iwawe. Udukeneye wadusanga i Nyamirambo mu Biryogo, inyuma ya Maison Trésor, hafi ya Tari Inyota, cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero ubona kuri écran yawe. Muze tubavure, dore ubuhamya burigaragaza. Ke, reka rata tujye twikomereze. Ni umunyu wacu, episode 5. Nta bintu mwe, episode 5. Hey! Nuko tuyikomeze. Sasa barakwereka DJ Zari n'abapampe be barahageze. Mbega byiza hano hantu ko ari heza ra, hadekoye neza, ibintu biratangaje, byiza rwose. Boss ni wa wundi barengeje inyubako, aracyariho. Ni ikintu mbwira, ese ahantu urabona hatakozwe neza? काहे सरकार? ये लिए कि तुम ही तो हमरे बराती हो। Ese buriya nta kintu twahakorera, kuko muvanga mugiye kumbera abashyitsi mu bukwe bwanjye? अब ऐसी लंगूरों की तरह शकल लेकर हमारी बारात में अच्छे लगोगे? Ubwo urumva byaba bigaragara neza ko mugiye kuza mu bukwe bwanjye ariko mugaragara nk'ibigorikira ari kumwe na Kibwija? Oya, ibyo bintu ntabwo byaba, ibyo bintu ntabwo biri bube. Hari uwaje avuga ati ibyo bintu ntabwo biri buze kuba. Sasa yari amaze kudekoresha. Sasa barakwereka umukobwa Fonsina yaraje, aza avuga ati ubwo bukwe wumva uri gutegura ntabwo buri buze kuba, ntiburi buze kuba. पैसे ले आए हैं। Nari nakuzaniye amafaranga yawe. पैसे। Hari amafaranga ngaya. Ehe, amafaranga. मतलब? Bisobanuye ngo ubukwe burahagaritswe, okay. मंडप। N'ubundi hano hantu se ko nari nahadekoresheje? छोड़ दो। Reka barumuna banjye bagende. Ubundi bari hehe? ए जग्गा। Abahamagara Jaga. Jagga. Jaga, yego nyakubahwa. जरा इनके मटर के दानों Uzane twa tugoryi tubiri. का खर्चा कर दिया। Sha, nakoresheje amafaranga ku bw'ubusa. अच्छा, जब तक वो भाई बहन आ रहे हैं, Okay, ubwo barumuna bawe bagiye kuza rero, कल पूछे n'ikintu nkubaza. हम ना वो चार ठो विलायती डॉग्स मंगाए। Ko namaze gutumiza imbwa enye guturuka mu mahanga, उनका हम बिस्कुट खिलाया, तुम बुरा तो नहीं मानोगे? Ese nkwiye kuzigaburira biswi nkeya? ये Kanizere ko utari buze guhakana. ना बिली। Ni ukuri, nsubiza, nsubiza. कर दिया। Madamu uvuga yego. कर रहा हूँ। Zana izo mbwa. Hey! Ku kanya hazanye imbwa siga, nimba ari iziki, ukibaza ati sizi imbwa ndetse kuzigaburira biswi, kandi imbwa ntabwo zirya biswi. अरे, जब कुत्ते आ गए हैं, Imbwa zahageze rero, दो बिस्कुट भी तो लेकर आओ। Muzishakire twa tubiswi dutoya. Tubiswi dutoya bavuga rero ni Raki ndetse na Kani. Hey! Bazanye twa twana, dore batwambitse na biswi. Yewe, rebera ariko. Hey! Imbwa zitangira kumokera abana, imbwa zitangira kumokera abana. Bigenza uko bigaragara ntabwo ashaka kureka Kahani cyangwa Rufonsina bamucike. Hey! Raki we, Rani, oya, wigenda, urajya hehera? Mwavuyeho koko, mwavuyeho, nimukore ibi ngibi. Ah, zitangira kumokera. Ushaka kuvuga iki? ना कि बिस्किट खिलाने से मना नहीं करोगी। Uri kuvuga ko ugiye kwanga ko nzigaburira ziriya mbwa? Ibi ntabwo byaba ari byo, kwicisha imbwa inzara. Raki, Rani we, bana babafasha babambika biswi. दे तो दिए। Tumaze no kukwishyura, ibikora icyo uri kubikora. हम इस Hasi wumva se? हैं। Ibi byose ndi kubikora kuko nyine mbishoboye. देखो ठाकुर, तुमने कहा। Reba DJ Nzari we, wari wansezeranyije yuko uza kureka abana bakagenda n'ingwa amafaranga, wabibonye? तू है। Ziriya ni imbwa, ziriya ni imbwa. भाऊ भाऊ वफा। Brr, brr, brr. Ziriroyo. कमीने। Genda, ikigoryi kiri aho ngaho. कुत्ते अपनी बात से नहीं पलटते। Imbwa rero ntabwo zijya zisubiraho ku ijambo ryazo, ariko jye nisubiraho. Nisubiyeho. He! कुत्तों को बिस्कुट खाने। Imbwa zanjye zirashaka kurya biswi zazo. We muzigaburire sha, muzigaburire. Kandi ubwo biswi ari kuvuga ziziritse ku bana. He! Nyuma yo gukora ikindi gihe nzari we. Oya, oya, imbwa, imbwa bafasha abana. Oya, oya. He! Wumve, hari ku wundi. Ibaze ziriya mbwa zibarumye we. Bariya ni abana, nibo barakora ibiki? Okay, muzigaburire ruriya ruhande. Niwe abana banjye. Lucky, he, niteguye kukubera umugore. Francine arabyemeye. Bivuze ngo iki? Niteguye. Nanjye ndagukunda. करो बाबे दाएंगे। Mwewe muramarikira murakora umugore wanjye, mwamureke we kibwishe. Eh? Dore abana babambitse biswi. He! Umugabo uri hano arashaka umugore uko byagenda gute. Dore biswi yewe, dore biswi. Shati Jezari ni umugome. कह रहे हैं अरे। Sister, navuze ngo haguruka sha. Njye namaze gukoresha decoration ngo ubukwe bwahagaritse, bwahagaze. हमरा का होगा। Ngiye kukwereka urukundo rwawe. बच्चा को। Abana ni mu batware nakundi Jezari bareka baba bari hano. Rani. Rani na Lucky, nimugende. बात कर रही है ए, We kanya tera agatimba se nyine, njye ngiye guhindura imyambaro yawe, witegure. ए Lallan. Rani we, ngwino hano, ngwino hano, ujyane mu cyumba cye. जल्दी। Hegera vuba sha, mukobwa yarongo we ngo ziragwira kumva ngo ejo bundi umugore bisi isuka umugabo uvuga ati byaturutse he n'aha ngaha. Si urambwira ngo Rufonsina ntazamwasa? He, kwa gutwika kwe, kwa kuvugavuga byarashize. Mwe mwe na bene wanyu. He, eh eh. जी सरकार। Basera. चमचम अपने खुद के ब्याह में तो नाचेगी नहीं। Ubu rero Camucamu cyangwa Rufonsina ntabwo ari bubyine mu bukwe bwe. हाँ जी। Cyane rwose nyakubahwa. कटीली नचनिया ढूंढ के ला, Ngire mucakire umubyinnyi mwiza जिसका नखरा चमचम की टक्कर। mwiza nyine nka Rufonsina. कहाँ मिलेगी? Kuri inshuro turamukura hehe? हम ही ठुमका लगा देते हैं, देखो। Ku kibuno tutakibyina mu bukwe kugira ngo tujye gushaka umubyinnyi. Yewe kibwisha, dore taye taye kibwisha, mwabikora mwe murashaka kunyicura umunsi wanjye w'ubukwe. Eh? Oya, oya nyakubahwa, ngire mushakire umubyinnyi. नहीं हम। बिल्कुल मिलेगी सरकार। Cyangwa mbanze ntwike imirambo yanyu mbere yuko nyishyingura. Tugende, tugende mwana. Acaho sohotseyo. Burya nta mugeni usa nabi, nta mugeni w'igisabune ubaho. Umugeni wese yaba yishimye cyangwa atishimye aba ari mwiza. Hey hey hey, karabaye mama we. Arangije ntiyemeye kuba yaba umugore wa Digenzari ari akamenge y'igiti cy'inyoni. Mbabona Digenzari atajya atereta, wasanga azakora nk'ibi ngibi. We, ntacyo nakorera Rake ndetse na Rani. Ibyo birangiye mu bukwe ntabwo aba agomba kubyina. Hey! Sasa hari uri hano akongera akibuka uburyo yahaye amafaranga Digenzari n'uburyo kera mu myaka 15 yasunitse imodoka. लीजिए कि Arabyibuka. सुन। Hey! Yibuka ko Digenzari kare igeze kumukangisha amubwira ati tutazajyamo amafaranga, nzajya kuri polisi njya kuvuga ibyawe. Sasa barakwereka sister ari hano, ni mukecuru. Nyagasani, umugore uri hano ndabona ariwe wabaye umubyinnyi. Yiwe wa mukecuru we, wa mukecuru. Hey, ari hano ari kubyina mu bukwe bwa Digenzari. Bivuze ngo sasa uyu mukecuru uri hano yahoze nawe ari umubyinnyi, niyo mpamvu Yagi amwanga. Ntabwo wamenya ko ari umukecuru, arakuze. Umugore uri hano wagira ngo si umukecuru. Ehe, ndebera. दिलवा मांगेले छाल छाल के सैया। Nyenye. Bahamagaye ngo aze kubyina mu bukwe bwa DJ Nzari, ubwo nyine ari ibandi rye. Sasa ko ari kubyina, hari ufite ikintu cy'igifunguzo mu gatuza, ni DJ Nzari. He, yavuze ko ngo afite ngo amafoto ngo agaragaza ngo ibikorwa bye bibi, ngo ibaze rero nabijyana kuri polisi. Menya umugore ariyo target yamuzanye. Arangije, we arashaka kumwambura ruriya rufunguzo. Tushobora gusanga ari nka flash disk, ariko iri mu bwoko bw'urufunguzo. Siko ngo ko afite amafoto ye, he, agaragaza ngo ibikorwa bye bibi. Yipfutse mu maso, ntabwo apfa kumenya umuntu ngo ninde, kandi amubonye mu bintu सैया जी सबको मांगे। Ukabyina. Imfunguzo tayari yarazitwaye. He! Imfunguzo tayari yarazitsindiye, akomeza kubyina. Yewe yewe, umugore uri hano, bakomeza kubyina. Umukumbi umugore yaciyeho kare, yaciyeho kare. He! Araza, aza hano afite igihunga cyinshi, arafungura. Hari aho yafunguye, hari aho yafunguye, ajya mu ma document agiye atandukanye, akomeza kuzenguruka, aribaza ati: "Mugihe ko afite amafoto yanjye, amafoto yanjye ari hehe?" सोमाय स्वाहा। He, abasasa baje gusezeranywa, ntabwo kizi ko ikigabo wakigereye mu nzu ye. Om गुरुवाय स्वाहा। Disi yasezeranywe. Ah, sha ndaje, ndaje sha, nawe maze iminsi uruvero tugira gutya ndaje. We muceceke, babafateho imbunda, babafateho imbunda. Sister we kurira. बात करो। Hagarika buno bukwe। दीदी, बात करो राजा। Uwo ni umugabo mubi cyane। अरे ये बेटा, अरे यार, होए वाले जीजा जी से कोनो ऐसे बात करता है क्या? Ntabwo se ni gute wavuga gutyo kandi और तो मतलब uri muramu wanjye sha? Ntibaze, ariko aka kana ni karamu k'umuntu, abasaza aragwira. Je. We mutambyi, gira vuba sha, gira vuba। खड़े हो जाइए, हाँ। Mu gihe tugiye bataragira, irahaguruka. He, ni DJ Nzari. Umugeni yanga guhaguruka. We gira se sha, gira tugiye bataragira. Oya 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 oya. He, ndabyemera, ndabyemera, ndabyemera. Urufunguzo bamaze kurumwiba kare. Ndagukunda cyane, ni rwa DJ Nzari. Sasa ari hano, icyo yaguyeho ikintu cy'igishusho kinini. He, ni sister Iravati. Igishushanyo kiri hano nguyeho, afunguye te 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 te. Dore ubutunzi, dore ubutunzi, dore ubutunzi, dore ubutunzi. He, za safe, amafaranga. We arishakira iki? Amafoto. Amafaranga ntabwo yabuze. Hari envelope yaguyeho, hari envelope yaguyeho. Bya bindi byabaye wa munsi, bya bindi byabaye wa munsi ari gusunika imodoka. Dore amafoto ngaya, dore ngo umugore arayagwaho. He! Cya DJ Nzari kiri mu bukwe, ntikizi ko bari kukiba. Ibimenyetso bifatika byazajya ikiza umunsi umwe, ariko kubera urunwa rwacyo rwakirenze bikozeho. करते हैं जी। He! Uyarumye umugabo ufite imbunda ni shera, bakwita kibwiza, bacaho baza kuri stage sasa. अरे आए तो Mubareke, mubareke baze. आए। Mubareke baze, ariko se mwikomeze ibintu. सरकार ने बोला ना बच्चे, चलो पीछे। Aravuze ngo nabana musubire inyuma. Sister we, mutuze, mutuze, nta kibazo, mutuze, nta kibazo. He! मिलाप लग रहा है। Ikigaragara cyo mbega umuryango ufite emotion nyinshi. None rero mabuja, twatangira. अरे फेरे। Kwa kuzenguruka nyine inshuro 7. Ntumubere umugabo, uriya mugabo ni mubi cyane, ni sekibi. Oya. शादी नहीं करेगी। Sister wanjye ntabwo ari burongorwe nawe, Lucky. Lucky, पीछे। Lucky, subira inyuma. We, subira inyuma, ntabwo uzi ibintu uri kuvuga sha. कि आपसे शादी वगैरह। Ndimo ndakubwira ati ntabwo ari bukubere umugore. नहीं बेटा, हो जाएगी साहब। We, tugiye kuzenguruka hano, nitubura kuzenguruka inshuro 7 turaza kuba tubanye. Ndimo gukora ibiki? Aramusunika, ntabwo ari bukubere umugore. हो जाए। अरे यार, काहे गुस्सा? Ariko se we wirakara? Aramusunika, kubera amusunitse umugabo yatigeze yagirwa mu gisambu. अरे थोड़ा सिंदूर लगेगा, हो जाए। Maze uri hano काहे गुस्सा है? ugize umujinya, aramusunika, kubera amusunitse, aramukwisira n'igisogo rimwe. Urusaku ruri kuvugirizwa hanze. Asohoka yirukanka, asohoka yirukanka, aguye mu mugano. Umwana aramusunitse hariya. Ntabwo warokoka, ntabwo warokoka, ntabwo warokoka. Hey! Yaguyemo. Yewe we, ceceka, ceceka. Hey! Yishe muramu we, yishe muramu, yishe muramu we. Hey! Kakana katurebe, katurebe. Bagishinguzamo kandi biriya nibyo bibi, bituma amaraso ava cyane. Ibigoryi biba biri aho ngaho bitazi, we ahita apfa. Uriya muginga yishe bosi wacu. Mubafate we, twiruke, twiruke, twiruke! Babirukankaho. Sasa barakwereka wa mubyinnyikazi ni sister, ni umukire. Hey! Yageze hano akubitana cya digenzari kiri guhera, kiri gusamba, kiri gusamba, kiguye mu mugano, kiguye mu gisongo. Hey! Akiguyeho, cyari kimaze iminsi n'ubundi cyaramuzengereje. Hey! Hey! Doctor, doctor. Wahamagaye muganga? Ibaze ko uyu muntu aramutse ahamagaye muganga, nimuguma ndi muzima ndaza kuzuza, ndaza kuzuza. तेरे को phone कर Ah, wahamagaye muganga koko? कर रही है, phone, phone. Mbwira, ugiye kubahamagara cyangwa iki se? Araza yicara iruhande rwe. Wari gusaba ko ajya kumuhamagarira muganga, n'ubundi yari amurwaye. Windukira, windukira! Hey! No kujya gusaba ubufasha wakwiciye. Arangije afata icyuma. Hero. Oya, Miss Iravati, oya. Urimo urakora ibiki? Urimo urakora ibiki? No kuvuga byatangiye kumunanira. Ntabwo nzi. Blackmail नहीं कर रही। Ntabwo uzongera kumblackmailinga, nibyo uri kuvuga? Fashe icyuma nyine, amafoto yari afite. Uraza kutuza amafoto? Banza wumve shadi genzari we. नहीं देखा हो। Banza urebe ngibi, amafoto uri kuvuga. यही फोटो है ना? Aya siyo mafoto uri kuvuga ra? Aya siyo mafoto uri kuvuga? Aramuseka, ndasetse, kigwa mu kantu. जान कौन और ले चुका है। N'ubundi rega urimo urapfa. और आधी जान Ngiye kwita nshyira iherezo ku rupfu rwawe, ngiye kukwihutishiriza urupfu, uri kugenda upfa gahoro gahoro. Sasa ko bakirukanse ni Rufonsina na barumuna be. Reka turebe, reka turebe akantu. Ubundi nta n'umwuka kaba kifitiye, gahumekera kuri bomboni. Igihe kibwija na bagenzi be baramwirukankanye. Sasa ko bakirutse bageze ahantu haparitse Ritco. Sasa hey! Ku gasantire, ku gasantire barahageze, bahagarara inyuma yabo, bahagarara inyuma yabo, bajya kwisha inyuma ya bisi. Abagwindukira bari bamaze kurenga, bari bamaze kurenga, bajya gushakisha. Ariko buriya ntibaba binjiye muri iyi bisi igiye i Kigali we, eh? एक खेल खेलते हैं। Reka dukine umukino. Uyu mugore akunda gukinisha imikino abantu. Reka dukine umukino. Akuraho ikarita nanone, kuraho ikarita, arabanza arazimucangira. Hey! Uyu mugore Iravati niwe watumye ngo umuryango wa Yage utandukana. जो अगर बादशाह निकला Hitamo ikarita, nusanga ari umwami, देगी। Umwami kazaza kukubabarira. Hitamo imwe. हो गया। Ni ikihe kibazo? Abavuga atuje. Hitamo ikarita, nahitamo ikarita. Ntabwo uyu mukino wawutsinda nubwo byaba bimeze bite, keretse wa wundi Imana iri buze gutabara. Nusanga ari umwami, umwami kazaza kukubabarira. Atangira guseka, atangira guseka. Afashe umwami koko we. Hehe! Afashe umwami yo. का किस्मत लेकर आए हो। Mbega ati genzi wawe ukuntu uri umunyamahirwe! ईमानदारी से हरा के Natekerezaga yuko ndibuze kugutsinda nkahita nkwica. तो चीटिंग करनी पड़ेगी। Ariko ngiye kukwiba, ariko wari wansezeranije. जवान थी। Wari wansezeranije rero, winyica. Guna. Umva shadi genzari we. पति के सगे नहीं हुए। Ndagambaniye umugabo wanjye। जुबान के क्या होंगे? Ni gute ubwo amasezerano yanjye? Nayubahirize mu gihe nagambaniye umugabo wanjye. Umugabo wanjye naramugambaniye. Murenzi Ninga ahita ashimangira. Hey! Ahita ashimangira. Abandi bagiye bakurikiye Rufonsina na barumuna be. Kinga gusa we, ngo urankangisha ngo nasunitse imodoka irimo abagabo babiri, harimo umwana w'umuhungu n'uw'umukobwa. Ahita acaho gusa. Barakwereka baracyari kubahiga. DJ niyo avayo. बस 5 मिनट के अंदर निकल। Mu minota 5 bisi yerekeza i Kigali. Turagiye, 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 twagiye. Buri wese nafata ibyicaro. Aba barabyumva ko hari bisi igiye i Kigali. Hey! Bisi igiye i Kigali ko bo bari kubahiga, bari hafi aho, nta nubwo yabona uko agura amatike. Murareba uriya mugabo uri hariya ufite igikapu. उसके पीछे छुप कर धीरे धीरे। Mugende mumwishe inyuma, mugende mwishe muri bisi. Bahita bacaho, nawe amushakira umuntu ugomba guhita amutwara. Hey! Mwana yishe inyuma ku ikapu n'utubandi, ahita yinjira muri bisi, ahita yinjira muri bisi. Sasa hasigaye Lucky. Lucky. Lucky we ntugire ubwoba. Hey! Ako kanya ari couple yabanyuzeho. Urabona iriya couple? से छुप के जाना, लेकिन कुछ Genda witware nka Rani, uhite winjira muri iriya bisi, ntugire ubwoba. मैं तुरंत आऊँ। Turajyana rwose, leta nza nkukurikiye, ntakiri buze kuba. Gira vuba. Lucky. Ushaka akunda agashiki ke, ahita yicomeka kuri couple ayihishaho. Ni n'akana, ni gatoya, ntukabone gutya kuri kamera. Uri kure, uri iruhande rwako, ntabwo wapfa kukabona. He, komeza gushakisha. Sasa hasigaye Rufonsine. Kana gahita kicomeka muri Ritco, gakubita disi na sister yashimye Imana. Hasigaye sasa Rufonsina. Rufonsina sasa, abana bari mu idirishya kugira ngo bajye kwicara mu ntebe. Ubwo bwenge bw'abana nyine. Yo. Kwiga biri hano nabyo bitari kureba. Uzi buriya umuntu ari muri stress ntabwo bareba neza, nk'ukuri. Bisi agihagaze aragitindiganya, bisi biragiye. Mu gihe kiri kujijinganya ashaka uburyo yakinjira muri iriya bisi, bisi yaragiye, bisi yaragiye. Uyu arayireba. Ubonye hano nubashyira bya bindi, hari n'Imana. Ninde uri bumutabare? Ninde uri bumutabare? Rufotse, ninde umutabara di? Hey! Ninde umutabara? Bisi iragiye, itwaye abana. Nta kindi yakoze, yizeye Imana. Anyura mu bagabo, anyura mu bagabo. Bisi ntirafunga imiryango, bisi irimo iragenda, irimo irasohoka Nyabugogo. Eh, Nyabugogo se aya irimo irava mu cyapa. Anyura mu bagabo, anyura mu bagabo. Hey! Abagabo bamwirukankaho, abagabo bamwirukankaho. Aya ni ibandi. Rufonse ntabwo yoroshye. Hehe, bamwe yirukaga kuri bisi, yirukaga dore kibwija, dore kibwija ara mu nzove. Dore tayi, dore tayi. N'ubundi twatangiye ariwe uri kumwirukankana cyane, mutega ibintu by'ibyuma. Abana disi baracyari gusakuza, bareba wenda ko sister yakinjira bisi. Ibi ni iki rero? Uko birukanka, hari uwatangiye kubavugiriza amahoni, bararangara, barangarira iyo modoka ibaturutse inyuma. Uyabona kwinjira sasa. Yo yo, binjiye muri Ritco, dore ngo barerekera i Kigali. N'ubundi ntacyo bari bafite ahangaha mu ntara. Ni ibiki wabakomeyemo wavugizaga amahoni? Ni Yage, ni Yage wa musore wacu waritwara, ntabwo agenda na transport publique. N'umutabaye, amutabaye mu buryo atarazi, mu buryo atakekaga ko ariwe ari kubikorera. Ese ibi ni ibiki? Kuki bari gukubitana ahantu henshi? Kuki bari gukubitana cyane? Bibutsa, Yaga ntabwo aturuka muri iyi karitsiye, ni uko bari baje nyine aje kwambikana impeta n'umukunzi we, baturutse Mumbai. Tuko ari kwa kuntu sasa ari gutitira, hari uri gutitira ibyo ari kwandika, yari kwandika. Yongera kwibuka uburyo imodoka bayirengeje umusozi. Yicaye hano mu kagare. Ninde? Hari ibyo ari kwandika, ari gutitira, yicaye mu kagare. Yanditse ku rupapuro ati "car", imodoka, imodoka. Uri hano ninde? Reka tujye tuyisore cyangwa reka dukomeza n'izindi episode. Yari umunyu wacu, episode ya 5.